This is Zox TV. Nkuko mubibona tukaba twegereye gare ya Rwamagana. Tukaba turi kubona abajene benshi, abamotari ndetse n'abandi badukikije impande n'impande. Warize ni nuhe mu minisitiri ushinzwe uburezi yitwa gute? Kavukiranje ntago ari nanga ngo ntago namenya kavukiranje ntago ari na ntago wamenye umuntu ushinzwe uburezi kavukiye we ntago ari ina nanze nawuze sasa sidurayize sida ntago igaragara ariko mu byo twiga nabyo tubyigamo kugira ngo tubyirinde ariko ntago hari igikoko wenda wabona ngo kiri kugenda gutya ngo kiraje ngo kiramfashe. Iyo wimagine gutekereje wumva sida bimeze gute? Sida kuntu nge mbibona muri ngiye ibyo ntekereza sida wenda ari wenda kwa kundi umuntu yarya ibyo binyamaswa bikamwanduza gutyo wenda akaba ari ko bayitiriye sida. Yemwe ngende ndibona ijambo ngo ijambo ni ko mbibona sida kwa kundi umuntu ashobora kurya igikoko kitemewe ugasanga wenda niko bayitiriye sida. Muri make igikoko kitemewe ahitandura sida. Igikoya ari guseka hari ukuntu igikoko kaba bifite indwara zigiye zitandukanye noneho byagera mu mubiri w'umuntu aho ngaho giye niko mbona sida yenda yaba yarakomotse. Nkamango batsinda ikibazo kimwe, ijambo sécurité risobanuye iki? Sécurité ni abashinzwe umutekano. Ubu ngubu umuturage yagira nk'ikibazo tukakimufashamo. Wigeze wiga imibare? Narayize. Kane dukubye kabiri dukuyemo kabiri kangahe? Kabiri. Kane dukubye kabiri dukuyemo kabiri ni kangahe? Ni kabiri. Urakoze cyane. This is Zox TV quiz. Ikiganiro nakagaruka.